murakoze. Nitwa Nyabyenda Jean Baptiste. Bisanzwe dukorana. Nabaye umwarimu mu mashuri yisumbuye nigisha indimi, ubwo nafataga iyi gahunda yo kujya mbakosorera ibizamini bya Leta, ariko wenda gusinyira umwarimu. N'ubundi kuba ndacyari umwarimu ngura abandi, Lebu Masa Trainer. Ariko ubu narahinduye, ntabwo ni umwarimu, nsigaye nkora muri NESA, naho nshinzwe ubugenzuzi bw'uburezi inspection, abandi inspector. Gusa ntabwo n'ubundi ntabwo bitandukanye cyane na gahunda twari dufite yo kwigisha, yo kwiga no kwigisha indimi. Niyo mpamvu iyo gahunda tugomba kuyikomeza. Rero gahunda dufite n'ubundi twari twihaye ni ugukosora ibizamini. Tukaba tugiye gukosorera hamwe, kurebera hamwe ibijyanye n'imiterere y'iki kizamini cya 2013 cyangwa cy'Ikinyarwanda n'abarangizaga amashami y'indimi. Ikizamini cyose rero n'ubundi nk'uko ubibabwira gitangira, nkunda kubibabwira, gitangirira ku mategeko n'amabwiriza. Ntabwo ari byiza gutangira gukora ikizamini kirazira kikaziririzwa utabanje gusoma amategeko n'amabwiriza akigenga. Amategeko n'amabwiriza wamara kuyasoma akigenga, ukagenda ugatangira ugasoma umwandiko, umwandiko ukawusoma ukawucengera, ukawucengera kugira ngo ubashe gusubiza ibibazo bigize gute biwushamikiyeho. Mu by'ukuri ntabwo wabasha gusubiza ibibazo bishamikiye ku mwandiko utabashe kubisoma ngo wumve neza uko bikwiye. Ubwo umwandiko wa mbere batanze hano uburinganire n'ubwuzuzanye, ukabaho kuwusoma witonze rwose, ukawusoma ukawucengera kugira ngo ubashe gusubiza mu by'ukuri ibibazo biba byawubajijwe. Buri kibazo kiba gifitemo igisubizo cyacyo, ariko utawusomye ntabwo wamenya ngo se igisubizo cy'ibibazo iki kibazo kimwe kigereye. Usoma ukawucengera ureshya, hanyuma tugatangira tugasubiza ibibazo byawubajijeho. Igice cya mbere kumva no gusesengura umwandiko kiri 2013 narabisubije, narebasubije ikibazo cya mbere ngiki n'igisubizo cyacyo ngiki, ikibazo cya kabiri ngiki n'igisubizo cyacyo. Ikibazo cya mbere ngiki n'igisubizo cyacyo, ikibazo cya kabiri ngiki n'igisubizo cyacyo, icya gatatu ngiki n'igisubizo cyacyo, icya kane nuko, icya gatanu nuko, icya gatandatu nuko, icya karindwi nuko, icya munani ngicyo, icya cyenda ngiki, icya cumi ngiki n'igisubizo cyacyo, icya cumi na rimwe, icya cumi na kabiri ngiki n'igisubizo cyacyo. Hakaza ikibazo cya cumi na gatatu kinyungura amagambo, amagambo mu by'ukuri aba yakoreshejwe mu mwandiko, hakabaho gutanga ibisobanuro byayo cyangwa se kuyinjira mu mwandiko. Gitangirana n'ikibazo cya 15, ikibazo cya 15 ngiki, icya 16 ngiki, icya 14, icya 16, ikibazo cya 16 ngiki. Ntekereza ko yego ikibazo cya gatandatu ngiki cyo kugaragaza uturemajambo n'amategeko y'igenamajwi, icya 17 ngiki cy'inyangingo, icya 18 ku masaku n'ubutinde ngicyo kirasubije kirimo A na B, aho B ari interuro. Akaza umwandiko wa kabiri uba ushingiyeho ibibazo by'ubuvanganzo, mu by'ukuri umwandiko busa wubakitse mu buryo nyabusisi, gusoma no gucengera kugira ngo ubashe gusubiza ibibazo by'ubuvanganzo. Yego yego akaza ikibazo cyo kumenya rusange ikeshamvugo, nicyo kiki by'ubumenyi rusange cya 22 cya 22 ngiki, hanyuma akaza icya 23 cyangwa mwandiko.
aho tugomba kumenya mu by'ukuri ese isuku n'imigaragarire byakozwe gute imbata uburebure imyandiko nyuzamvugo ingingo ibyo byose ni igitabo n'amategeko rusange yo kwita ku bijyanye rero ikizamini cya bibiri na cumi na gatatu tuba turimo turagosora mu by'ukuri bibaye mu mikino bamwe mu bihagaze n'ibisubizo byacyo nagerageje gukusanya ikaze kandi mbashimiye ko bazajya gukomeza gukurikirana ibintu by'ingenzi bafitiye akamaro bifitiye abayobozi bose twigishanya haba mu kinyarwanda mu cyongereza mu ndimi z'amasomo indimi muri rusange bazakora kandidari bwe bose mubyiteho mwige bugiye ikizamini porogaramu ntihinduka amashapitire y'amasomo ntahinduka icyo bagenda bagira imimerere n'imiterere y'ibibazo iki kizamini rero nakagaruka reka mbasezere hanyuma tuzongere duhure dukosora ikindi kizamini kizakurikiraho murakoze.